ndizeri kuba ugutekereza ukaganira n'umutima ukumva umurimo ukora kuko ariwe waremewe kuzakora. Iyo ukora umurimo nk'uwo ntiwita kumara nkubonamo cyangwa kudindira byakuba kuberaho. Iyo uretse ukajya mu yindi mirimo ugira ubukire ariko umeze nk'icupa rya mitsingi batetse mu ikaze ya fanta. Uhereye ubu hari bushire iminota itanu ubwo inkuru y'iki gisigaye bigana ku musozo. Mwese muri busesure neza, buri wese yibaza ati ngira bimeze bite? Reka mbabwire inkuru yanjye. Kera mama yigeze kumbwira ati inkende ishaje inyagirirwa munsi y'igiti yatondagiraga kandi nutabikora ngo ugere ku gasongero nta gihamya kizagaragaza ko wari wagerageje. Wowe uzakore cyane kugeza ubwo ubukene buzabura karitsiye utuyemo, ntiwite ku bazavuga amatiku kuri wowe kuko ntibakugaburira. Ubu mfite ikayi irimo ibisigo n'inkuru birenga 5000 kandi nk'uko icyanga cy'inzoga kirambagirizwa mu ijigo, ni nako ubuhanga n'uburyohe bw'ubuvanganzo bwumvirizwa kuri bucura bw'isi. Ako kajambo kandika ahantu ko ndi ikiremwa Imana yaboherereje ngo gihindure ibyo mwatekerezaga ku busizi n'ubuhanzi muri rusange. Ako kajambo kandika ahantu ho mu bisigo bivuga ku buzima ndi 100% twagera no mu bisigo by'urukundo n'abageni nka 100%. Ako kajambo kandika ahantu ko mu myaka 5 ubusizi ariyo njyaneza babiyoboye. Ako kajambo kandika ahantu ho ku isi izina mwuzuro rifitwe n'abantu batarenga 3. Ako kajambo kandika ahantu ko rimuzanyumva nakorewe amajwi y'igisigo na Daft Punk, amashusho yacyo akayoborwa na Clicker. Ako kajambo kandika ahantu ko nubwo abenshi mutabizi ubusizi aribwo bwabyaye ubundi buhanzi bwose. Ibyo isi izabyemera nyuma yo gukora ibitaramo bizenguruka bikuzuza Wembure na kare y'ubusitani bwa Madison binyuze muri injyana. Ako kajambo kandi kantu k'umufana azaba ari ikivunge kuruta abareba umukino wa nyuma w'irushanwa ry'amakipe yitwaye neza iwayo mu mupira w'amaguru. Uzi ikintu ntababwiye se? Nkunda amateka cyane ariko nta n'icyo mu isi igezweho ntaziho amakuru. Icyo gihe Olivia Rodrigo amaze kuba kamara muri Grammy zansabira guhabwa igihangano gifite amajwi atunganye cy'umwaka, dore ko n'ubusanzwe turuta n'umwaka umwe. Nzazamura ibendera ry'u Rwagasabo ibwota amasimbi Rutarama. Iyi njyana izaba imaze kwinjizwa mu zihatana. Mukobanya azaba amaze gutsinda Nkuba ya Nyabakonje Jabana. Zandiko y'ibitabo abarezi bategeka abanyeshuri kubikoraho imyitozo ubyanze bajye bamuhana. Ako kajambo kandi kahantu ko zaba naraguriye mama imodoka nziza mu ruganda ruhambaye rwa Lamborghini. Azajya atambuka mu muhanda abatuye imijyi bose bamukomera amashyi babyina. Cyakora sinzagirira ubwoba umwanzi undwanya, nzabugirira inshuti ndyarya. Ariko mbega umusore wiyemera! Ubu ndamutse nkubwiye ko nzahurira ku rubyiniro na Harry Styles na The Weeknd nakuze mfana ku isi bakora umuziki nkora ibisigo, wavuga ko ntekereza ko ubuzima ari umurongo ugororotse kandi mbizi neza ko nanyuze mu makorosi kukurusha. Harry Styles azaba ari kuririmba Night Changes na Sign of the Times, The Weeknd ari kuririmba Starboy na Save Your Tears. Ndi gusiga ibirenze amagambo na ako kajambo. Ingoni iva mu ruzi karigaturume, ndi gutegura intambwe ku ntambwe muzizamfasha kubigeraho. Nabo bazakunda iyi njyana, ikiganza gito ntikizimisha umwana impengeri. Ngiyo ndi mu nganzo bisanzwe ngira nti indirira gutabara ya rutajorwa, ndi rumeze inganji y'ibiko, ndi igisore gishamaje nka bumwuzuro ku cyago. Nindi rutakundira ababisha kugoheka ku rugamba, ngira ugenda ruheka itsimbiro, sinditera ibitugu nditera agatuza. Naho akazi kaguye abavuzi b'amacumu kubwo gukembera umwanzi mu rukubo, nkumva ibico n'ibitsimba n'ibyabyo bijujura binyirahira, ngo buriya si uburashi ni uburogana. Nindi mu rushya bitsimbanye udatitirira ingango, kabumba ingabo yanjye yitwa Rukatsi, icumu ryanjye ni gatokanga n'injunga, ndicurira mu ruganda rwa sogokuruza ndimbira. Umuheto wanjye ni Semironko, nawe uramvaye mironko y'inyagasiga mu mubare. Ubwenge mu nk'icyo ngomba nyikora, ntacyo ngomye abanganye nk'abavuna abagome, abeza bakavuza impundu batiguma. Nindi icyogere cya ndimbira rwa mpamutandura, rudakundira ababisha kugoheka, ndi umukungu kucyo niyemeje, nkaba rutagwabiza inganzo mu isigiro. Ukubako rwambyaye ndi nyamugenda mu b'imbere rubanguka. Turi ku karenge ka Kibungo nibwo nishe rwa bwoba, nyima n'uwo twitaga ingoga agiye kugwa mu menyo y'abasetsi bose uko bari igihiriri bambonye, niyereka bavuze induru bahunga. Na karindi gake cyangwa umwana w'umusindi yongera agire nka bwimba, bavuniye ibiti mu matwi mbitura, naho imbaduko ubogo ndi uko bwanjye mbasaritse kandi nta n'undi nararitse, babeze impundu ziburwanaga. Kuva 2000
kane tumbuye ishisho rikareba izuba kugira ubuziraherezo nta gihe cyo gupfa gihari kuko twiteguye kuzakora cyane ibikorwa byacu bizahoraho bityo natwe tuzahoraho.